Bakoze nawe ndaga. Ubu turayibona, man. Ese hari undi muntu wundi wari wahanyura? Wapi, usibye nyine uriya mujama, man, ndi kubona. Ifani turayikura he? Uriya mujama wagenda Yakoze akamakabanya. Amafoto yanjye garimo. Ndayizi, man, irahenze. Ajya Samsung, man. Sha. Yani ko ari danger, ni danger kabisa. None nta phone turaguye, man. Ajya ukina ku Ntabwo, man, ntugafate umuntu uko wiboneye wa. Ese nguko ushaka iki, mwa? Nguko ushaka iki, mwa? Phone turaguye. Ako se phone wayimbikije, mwa? Ako se, man, mureke intambara, mwa. Man, wigeze ubona umuntu upfa se? Oya, uzi ibara ry'ikuzimu, man? Ko nagushira phone ya nta phone yanjye turaguye, man. Ako se hari phone wambikije, Nta mwa? muntu wanyuze, man. Si tujye tureka ibintu nk'ibyo ngibyo by'ubupaka. Sibyo? Uyu mujama niwe uhanyuze, nta wundi uhanyuze. Nayizane phone, niwe uyifite, nta wundi. Ako se niyo mbuza mushinze umuntu amafone, mwa? Aho se jyewe ubundi genzeranye namwe, mwana? Man, ndavuye ngo uraze. Mwana, genda kubwira ngo ndekura musaza. Musaza, Ndekura kapo. nigende. Ndekura nigende. Umva, man, ibintu babyita amaseratu, nakubagisa, urumva, man? Nigende. Umva, Tugabanye ibintu twumvikane. nk'ibyo ngibyo. Urigi, sibyo? Natwe turi amajiri wallahi, tutadiwe tuzana ibintu bya danger, duhereze boro yacu twice umuntu. Ako se, man, ubundi jye Zana iyo phone, man. Ako se, man, ubundi genzi iyo muri kujya niyo muri kuva, mwa? Tugukomese. Man. Mama, sibyo ni ibi. Aje mureke nigendere, man, igiyo ndi kujya. Ibintu by'amatelefoni cyitwa bounce. Nimba muri n'amabandi, mwana, je ntago bansarira. Ako, man, ubundi reka tworoshye. Man, tugabanye ibintu by'umunwa, man. Man, umva, tuza, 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 mwana. Ntuze si iki, man? Tuza, mwana. Nta phone yanjye urama. Ako se telefone Nta igenda. phone yanjye urama, man. Telefone Nta igenda. phone yanjye urama. Vuga ngo nayo urama. Ako se telefone wambitse? Nyine vuga ngo nagura yima, man. Telefone Ese ko nta wundi wambikije? muntu? Reka ngo mbabwire, Man, mwana. imikino ivuyemo tu, sibyo? Tugiye kuko mu kintu cy'amasirati, turumva? Bababwire, mwana. Byaseriye none. Nimba mushaka n'intambara, ngiye mumbwire. Yego, man, turwane. Iyo niyo dushaka. Mushaka n'intambara? Reba agasore. Ah, ngo none ubwo hagiye kuza uwumwe, urumva? Hagiye kuza uwumwe wasaza. Hagiye kuza uwumwe wasaza. Umva musaza, utankanga jama. Telefone yanjye, man. Utankanga, man. Man. Kumva. Man, Kumva. ndabikije mu kuntu kiba cyitwa. Kumva musaza. Man, uretse mubwire. Ibiki se? Abakunda uzi ibiki, masaza? Jewe umva se, niba ari no kurakara noneho reka turakare. Uyu mujama uramuzi? Ariko se ndamuzi, jewe ndamuzi. Jewe sara reka, reka sha. Niba ari ibyo ngibyo noneho twanafatana musaza. Umutipe ni umujura, man, aturashe bo. Koko gisa nk'igisambo sha. Phone yacu. Mwana, cyabaca mamani. Cyabaca. Ushaka iki, musaza? Ubwo ushaka iki sha? Ubwo ushaka iki sha? Mureke mbabwire, mwemuretse no kwigendera, no kwigendera, mwemuretse babwire. Ubwo ushaka iki? Hasi, mwana, wabwiye abajama ubundi bakanatuza, musaza. Eh? Uri kugaragara, man, uri igisambo ahubwo, man. Mujama mumukubise kabisa kuko iki Ako se na- ikipe ni igisambo, man. Ako se sha. Uraze no phone. Uraze no phone. Ako se sha. Ako se mushaka iki, basaza? Nk'ubwo mushaka iki, mwana? Nk'ubwo mushaka iki? Nk'ubwo mushaka iki, mwana? Nk'ubwo mushaka iki? Nk'ubwo mushaka iki, mwana? Je mwareka nkigende. Mwese, man, mwisakuza, man. Je mwareka nkigende. Yo. Urabibonye, man? Birimo amafoto yanjye. Man, urabibonye, man. Man, twe tukwibeshyeho, man. Pole, man. Se ntabwo nari mbabwiye se. Nyine genda. Man, mujye mureka uburezi, man. Bibaho, man. Umuntu bakomeye gusa, man. Mujye mureka uburezi, man, Abantu kuza munabeshya. Abantu bazira ubusa, man, bibaho, pole nyine. Ese hari ingumi nagukubise, Pole, man? man. Hari bishano ko Nyine mwabaye babiri. Nyine poesha. Hari bisha. Amuswa. Gukomangara. Ni karibu. Wow, chérie. Ni wowe. Nari ngukumbuye. Nanjye nari ngukumbuye. Wa- Ndahageze rero. Namaze kurambirwa. Oya, nta kibazo, ni umwana wakinyereje, nta wundi. Nta kindi kintu cyanyereje, ntabwo ari cyane da. Umwana kubagiza kuraza kundeba se. Nakanazi ko nta kintu cyakwiyibagiza se, ntabwo yakwiyibagije, uretse ko ni utuntu dukeya twaganira, ntabwo ari ibintu byinshi kameme. Ni utuntu arimo kumbwira two ku kigo cyabo, ibintu byabayeho nyamara gusoza. Ni ibyo ngibyo gusa urebye twaganira, ariko ntabwo natinze kuko natinze. Ndabyumva, chérie. Ariko ndacyarakayemo gatoya nyine, ariko nta. Oya, uraza kwishima, njyewe mu minota ndabahanga urishimye wasetse, urajya ngo ndabyine nureba nawe. Okay. Ngenda gushimisha pe, n'ibisanzwe kandi urabizi. Noneho chérie, ntabwo ndani njyenyine. Ndi kumwe na musaza wanjye, reka mubwire nawe aze gusohoza. Kumwe na musaza, ntaze musuhuze na ntaze muramutse. Gerard! Gerard! Ndi kugushaka. Ndumva yari na hafi ayisaza. Arahari. Ntabanguke, ndaze musuhuze. Ndaze musuhuze. Mushimishe muganire. Kugira munamenyane. Mwiriwe yewe. Mwiriwe. Mbona amaso atarayana. Amaso. Muraziranye? Amaso nta. Amaso. So ntarayada. Chérie, muraziranye? Turaziranye. Ngo hajya bakwita. Njye nitwa Ntwari. Ntwari pe. Mbasa nayo ikigwari. Oya, cyese ubundi ikigwari wasa rwose shiri wanjye azi ko ndi umuntu w'inkwakuzi. Inkwakuzi pe. Uri chérie wa mushiki wanjye. Akundana rwose vanga ndetse tukajya no kubishyira ku Urabona hari icyo bitwaye? Icyo bitwaye. Gukundana n'ikigwari. Chérie wanjye ko kumuvuga nabi bimeze ute? Oya ndi kumurata ibyubahiro buriya kuvuga ngo ikigwari ni imbusane y'intwari. Oya ndi kumurata ibyubahiro. Shenge rero niba ari ibi ngibi nshobora no kutazagarika iwanyu vuba pe. Oya, nawe ni umuntu mukuru kandi abizi nta kibazo cye. Kutagaruka se. Ese nta kibazo cy'umuntu uri kuza akambwira ngo ndi ikigwari ngo ndi Oya, niko yiganira niko ameze ahubwo hanze gato mube muganira. Ntabwo ari byiza rwose. Kutagaruka si ukugira ngo icyo twaba tubombye. Turagihomba se. Ako se reka tuvugishe ukuri. Wari wasaze. Ahubwo se wowe telefone yawe niba wijyanye ukomeye kuko umwanya ari mu mbyeyi kaga telefone Ese nyine jewe, ese nyine jewe kureba ugasanga jewe iwacu si wabo. Uri kubona jewe ari umuntu wakiba telefone. Ntayibaza. Bari- Ukunda gufasha ibyo barimo kuguhondagura. Jewe bariya abahungu niba basinze, niba bari banyweye ibiki. Uzi ko nyuma banabahamagaye bakavuga ngo hari umuntu yitoraguye ngo nibagende bamuhembe. Ahubwo upfa mubwire. Bari nawe ubwawe ushyize noneho ugiye kubwira mushiki wawe. No, ari mushyiri wanjye. Kuba kunyuzaho ahantu wibye telefone aguteze biye aguteze ne ntabwo uzareba uraseba. Uzi ko nta bwenge. Kandi nawe utabigira sha. Nubwo ari mukuru kuriye ubusa. Bamubwira ahubwo. Jewe hano bose baranzi. Twese turitonda yaba njyewe yaba mushiki wanjye. Ahubwo mbabajwe n'ukuntu mushiki wanjye yayobewe ku kintu nkawe. Ese ubundi tunavuga amagambo nkawe sha wagira ngo ni isano. Oya oya. Kirareba nka korona. Oya oya. Umva se mushiki wanjye ntagaruka. Umva rero umubwire Jamaa sibyo udatuma umutukira iwanyu. Ahubwo nta mahoro nizikorere ibyanzanye niganire na chérie wanjye naje kumusura ahubwo niba hari n'akantu ubwo wagenda ukanazana ariko gitangiye kunyica kandi kubona chérie utarabikora ahubwo. Ukugushimira ko wankoreye se aho utumuka unatanga tuvire iwacu. Reka mubwire sibyo reka kuneza chérie sibyo utanansura iwanyu telefone n'igisore ndabahanye gute ahubwo ngiye reka tujyane amasezerano wemere ikintu nzaguha kubwira chérie wawe. Kandi urabona mu rugo nta kintu mbuze ahubwo wowe uzambika uburofa mani n'undi munsi utasoza. Ese umuntu utagize ikintu abaze na telefone. Chérie yagarutse. Nawe zamubwire. Nawe usanze da kandi turimo kuganira rwose ukuntu iwanyu nahishimiye da. Nshaka kubona mwaganira. N'abasaza bari kudakeka turabiganira byinshi. N'amasaha yanamfashe guhamagare. Ganishe. Ahubwo hari utuntu nari ndimo gukora hano hirya. Oya chérie ntabwo wagenda aka kanya. Ewe yareka ntahetse. Nagaruka se. Hari utuntu nari ndi gukora hano hirya kambe ngiye. Ndagaruka. Nta kibazo. Ubundi da. Kagenda nyine. Nzagaruka kuba kumara gusura ubundi. Ntabwo wamwunganirije. Ese ubwo uhari kera? Kirahari ndacyagukumbuye. Uracyambaye rero. Ndohokana ubundi reka tahe. Nta kibazo naraye. Tekereza ko nk'ubu utahe. Nta kibazo uraye iwacu dufite ibyumba byinshi. Wararana na musaza wanjye sinakundanye. Musaza wawe? Musaza wanjye. Musaza wanjye. Ubundi se ubundi kera niho byabagaho. Ariko muzi yewe hari inkuru mwumvise hano hepfo. Pe! Umva mbabwire. Do, urabona nje nayijyanye na Nkusi. Nayijyanye na Fabrice. Urumva? Dusanga ba Claudine, urikumva? Ba Claudine na ba Mimi, urumva? Bari kuvuga ngo bari kuvuga ku bintu by'umusore ngo waje hano. Urumva? Noneho numvise umusore waje hano mpita ntega amatwi. Kuko nari nzi ko nanjye ndi kumwe na mama musereshe wawe. Maze Uzi ko bavuze ngo hari umukobwa yateye inda. Jesus. Chérie, ibyo ntiwabikora. Oya. Mbwira neza. Nje ndabyumvise neza nk'umuhungu ngo waje ngo gusura ngo mushiki wanjye. Urumva bahise banakuvuga mu izina. Noneho nanjye mpita mbangura amatwi ngo numve neza. Ndabyiyumvira ngo yateye inda ahubwo nakubwire ni uwa mbere wari uyiteye. Nako nabwishe mbwira bimeze ute. Nabaho ndetse ko amagambo ari ay'abagore. Ni ukuri. Chérie mbwira ibyo warabikoze. Kuko kubeshya rwose, njye sinabyo nari kuvuga. Hari n'umukobwa nabona wambaye n'ubusa. Oya, mbabarira umbwire, ntabwo ndi kubyumva, ntabwo ndi kubyumva. Ndarahiye, ndarahiye. Njye noneho mva mbabwire n'ibindi. Uzi ko numvise bari kuvuga ngo iyo nda bishobora kuba ari impanga, urumva? Kandi noneho wumve n'ikindi, urumva? Mbwira. Numvise bari kuvuga ngo uyu muhungu ngo yabigize umwuga, ushobora no gusanga ngo na mushiki wanjye ngo na mushiki ngo wanjye ngo wamuteye nawe inda, urumva? Ahubwo witonde, gishobora kuba aricyo cyanamuzanye. Umva, ndumiwe, ndumiwe, ndumiwe. Umusaza wawe ibyo wahoze avuga ni ukuri, uri ikigwari, ntabwo uri, oya. Ntabwo ari intwari. Ntabwo ndi chéri wawe, ntabwo ndi chéri wawe, ntabwo ndi chéri wawe. Basi reka mbwire akantu. Oya man, ntabwo mbyumva n'ukuntu nakwizeye ukankora ibintu nk'ibyo. Nuko Oya, ntabwo ntibizera, mbyumva. Nijyajya. Arabeshya. Nijyajya umwaye se iyi. Ubwo se bikomeye. Umva wubwire musaza, urumva? Njyewe wansanze ku nzira uravuga ngo ni bambambe, ubu rero nanjye ndakwishyura muri kimwe kimwe. Wambaye nyine se wari wibye? Tomuka ko tugera no mu rugo, mushiki wanjye yaraje. Ese ubwo mushiki wawe ko nawe afite gahunda yo kumugira umugore, njye nta murongora tuzamurongora. Ntabwo azabura abagabo, mushiki wanjye ni mwiza. Ubundi umugabo nkawe utagira umutima, urumva, aho kugira ngo uze ngo wumve uko situation yari imeze, aho kukaza wongeramo umunyu mu bintu by'ibinyoma, nta n'umutima wowe Uko ukize. Situation yari imeze, ubwo uko situation yari imeze rero, nayo ndaza ni rwose n'aka gahungu mukababarire kibe telefone kayijyane kayeza, ariko uzi ko ujya mu yayiguze sha. Ubundi se iyo uvuga ngo byagenze ute? Byagenze kandi narabonye uko byagenze, ari nawe wari uyifite, narakwibonesha. Ko batayinsanganyije. Ubujije umukobwa nakundaga. Ahubwo papa agiye dushobora no kuza. gutana wowe umunsi nzakubona rimwe gusa uwo mutwe ni Uko nubwo ubudukanga sha, turabimenyereye musaza. Shishene sha, ubwo nyine ndagitsinze nyine ndakina.